barwanye bapfa inguye amafaranga 200 ngo ahita mutera icyuma ahita mwica kose nibyo yaragambiriye ni impanuka hari umuntu witwa Shitaragowe Mutabaruka nisiyo heroine se iyo cocaine nayo irakoreshwa muri Kigali cyane cyane mu rubyiruko n'ubundi abenshi n'urubyiruko n'abantu bashaje cyane none baba basinze iki kandi ari icyayi bari kunywa ngari icyayi wenda gisindisha icyo cyayi gisindisha ibyo ni ibiyobyabwenge ukanya yagera epfa agakora amabara kuri muranywa urumogi barabifata bagashyiramo da ibyo byo umuceri wo benshi barya umuceri uri mu rumogi ni mwinshi cyane ababyeyi bavuga n'abaye maze baraba bataza abana babo biga n'amazina yabo ataza amazina yabo ntukakandi gatware kana nakahe kandi arake okay reka nizere ko muri hose muguye neza nyine Kensi imfura yacu Mutabaruka kumeze neza meze neza cyane nta kibazo na kimwe mfite nta cyubahiro nta kibazo na kimwe wenda ikibazo cyabayeho ari ubushyuhe bukaze utuye bwabayeho rwose bwo saa 9 no hari umuntu ibintu byakomeye ibintu birakaze hari temperature ntiyazamutse biteye ubwoba hanyuma hari akantu ushaka kugira ngo ubaze wumvishe zo neza ikiganiro cyaciye hano live cyara direct kiva muri Cour Supreme wumvishe ni aho ubushinjacyaha ndetse n'ubugenzacyaha bari kumwe mu kiganiro n'abanyamakuru basobanuye byinshi harimo mu bibazo nagomba no kubaza nza kukubazamo kimwe kijyanye nuko RIB ivuga ko mu 2019-2020 ibyaha byiyongereho 11,000 ariko cyane ngira ngo n'ibyaha bishingiye bikora hakoreshejwe ikoranabuhanga uko byaba byitwa kose uko byamera kose ni ibyaha byiyongereye kandi 11,000 ni byinshi naye natego kuba se utekereza ko ari iki cyaba gituma ibyaha byiyongera kurushaho kandi amategeko dufite nubwo agenda avugururwa akenshi aba agaragara nk'akumira ibyaha inzego zishoboye gukumira ibyaha ziyongererwa imbaraga hari RIB ifite imbaraga hari polisi ifite imbaraga n'izindi nzego zose zigize zifite imbaraga zifatika kabisa n'igituma ibyaha byiyongera ntekereza yuko cyambere muri iki gihe twagiye mu bintu bya lockdown n'ibindi harimo abantu benshi babuze akazi hari nk'abantu bamaze igihe kinini batarasubira mu kazi abenshi bagerageje gukora ibyo navuga wenda bitubarije amategeko ubujura bwinshi cyane hakabamo cyane ariko n'urubyiruko rwinshi rwihimbiye imitwe mu kwiba abantu hakoreshejwe telefone ikoranabuhanga iyo urebye ngira ngo ibyaha by'ubujura bwitwaje ni ikiboko bwaragabanutse ariko ibyaha by'ubujura bukoresheje ikoranabuhanga bishobora kuba byariyongereye kurusha ikindi gihe cyose gishoboka kandi ikindi cya kabiri ntekereza ko bitazanagabanuka ibi mubare kuba mvuze ibi ngibi biziyongera kurushaho kuko uko tugenda tugira abahanga benshi bize ibintu by'ikoranabuhanga rimwe na rimwe ntibabona akazi byaza bikuze bazahindukamo imitwe y'amabanda ariko akorera kuri za murandasi n'ahandi ntekereza yuko urebye twavuga yuko impamvu nyamukuru ishobora kuba yarabiteye ni ibi bihe turimo uko bimeze kuko harimo niba abantu bashobora gutinyuka kujya kwiba inkono y'umuntu bakayirukankana uhita ubona situation turimo kwimeze uyu munsi wa none niba harimo abantu bagenda bakitonda bagafata umuntu bakamuzirika bakamufunga kaki bakamujyana ishakoshi telefone bakayitwara n'ibindi ibi ni ibintu byiyongereye cyane muri iki gihe cya COVID-19 ibi rero ntekereza yuko wenda hari ibyarwanwa cyane hashyirwaho ubukangurambaga nk'ubwo RIB bikunda gukora cyane ikangurira abantu mbere na mbere kurinda ibikoresho byabo by'ikoranabuhanga cyane amatelefone no kurinda imibare y'ibanga kuko urabona muri iki gihe iyo ufite iyi telefone mu by'ukuri uba ufite banki mu biganza byawe si byo se uba ufite buri kimwe cyose nuba serivisi zose wakenera ushobora kuzikozaho imitwe ariko nk'uko ziri hano nanone biroroshye cyane ko ucunze nabi ushobora kwibwa mu buryo bworoshye hari byandi byo kuvuga ngo wenda ukabona umuntu akwandikira kubera nkoresha amafaranga y'icyuka wabinjije nawe ukamuha amahirwe yo kwinjiramo kugira ngo akwibe ibi rero RIB ndashimira ko irushaho kugenda ikangurira abantu ariko uko igenda yigisha ni nako n'abajura bagenda bavumbura indi mitwe
hari abantu bamwe numvise ngo bagira amakode ntazi ubwoko bwayo, ubundi bari aho ngaho ari n'abantu baciriritse. Reba nk'abantu bamaze iminsi bafata, niba abantu bashobora gukeka ko bakora ibintu nk'ibyo, urareba ugasanga ari abantu b'abaturage, ariko uburyo bakoramo ububandi bwabo bakabikora nabyo ni ibintu bitangaje. Ahubwo n'ikindi gishya cyagiye kizamo, usanga noneho ari udutsiko tw'amabandi bakorera mu matsinda, barakora mu matsinda. Ibuka nka bariya berekanye jyaho na za Nyamasheke na Rusizi, ubona ko ari abantu barenga 20 na bangahe, polisi yavuga ati twamaze kubafata, ariko ugasanga bo nubwo bashobora kuba bataziranye amasura, ariko mu buryo bw'imikoranire baraziranye. Abangaba berekanye ejo bundi i Muhanga, ubona ko ari abantu baziranye mu buryo bw'imikoranire, nta mabanda aziranye. wanareba uburyo abantu barimo kwiba amafaranga cyane cyane mu buryo bw'ikoranabuhanga, ugasanga ni amatsinda aragushuka tohereza kwa runaka koherezayo, ohereza kwa runaka koherezayo, amafaranga baragiye, ugasanga ni amatsinda. Icyo nicyo kimwe mu bintu byagaragaye. Hanyuma hari ikindi nabonye, nubwo wenda sindi umuvugizi wari ariko iyo bavuze ibintu biba bigaragara amaso y'abantu, urugero ubona ko n'ibyaha by'ubwicanyi byiyongereye. byariyongereye, ariko ntekereza yuko nanone kubijyanye n'ibyaha by'ubwicanyi biragoye kuvuga, kuba twavuga impamvu nyirizina ibitera. Ntitwavuga yuko wenda ari stress, ntitwavuga ko ari depression, twavuga yuko wenda abantu babonye umwanya wo kubana cyane muri iki gihe cyaguma mu rugo, wenda utuze tumwe tukaza abandi bakananirwa kwihanganirana. Icyo ntekereza cyo ndatekereza yuko ibyaha by'ubwicanyi ahanini byashingiye ku bintu bibiri. Ngira ngo uyu munsi ubwo hari n'ikiganiro nimugoroba, gusa sinzobe muze kugikurikirana murebe amadivorce n'ibindi nk'ibyo ngibyo byose birajyana, cyane cyane ibintu biri mu muryango nyarwanda. Ntekereza yuko ahanini byashingiye ku kutihanganirana, harimo umuco mubi wenda wo gucana inyuma, hakazamo no kurwanira imitungo. Hari ikintu cya mbere, bari abantu ba mbere bafite ubwenge buke bibaho ni abantu, inyoko muntu. Niba hari inyamaswa ntindibaho ni umuntu, kuko ndashaka kubwira ijambo rimwe. Urabizi neza yuko kwica ari cyo gihano kiri hejuru y'ibindi byose, nicyo cyaha gikomeye kurusha ibindi byose. Uragiye ufasha umuntu uramwishe, umwiciye ibintu, nawe ntuzabijyamo, ubuzima bwawe bwose uzaburangiriza muri gereza. Abo bana mwari mufitanye basigaye ni nk'aho ari imfubyi. Urabyumva neza? Ndazo kuko ari umubyeyi wawe muri ibyo ngibyo wungutse iki? Tuvugisha ukuri. Ahubwo nanone ndashaka kumaze gutekereza, nicyo nkwereka, hari igihe ubibazo ukavuga uti umuntu kuko mu by'ukuri ubwenge bwe bwatakaye ku ruhe rugero, ku buryo ashobora gutekereza kuba yakwica umugore we cyangwa umugabo we amuhoye iyo mitungo. Ahubwo umva ikindi kintu cyagaragayemo, imitungo abantu bahora bayicanirana, no akenshi uza no makuru tubona abantu bari gupfa imitungo. Hari ikindi kintu cyadutse, si rimwe si kabiri twabonye ngo yamwiciye amafaranga 400. Hano umwiciye ibice byo kunywera, yamwiciye uwa kabiri inoti ya 5. None se naguze ko ari uwishe undi kubera yamuje kugurisha ibishyimbo kugira ngo ajye kunywa. Ibintu byose byabaye vuba cyane, ukumva ngo barwanye bapfa amafaranga 200, ngo ahita amutera icyuma ahita amwica. Kose nibyo yaragambiriye, ni impanuka. Hari umuntu witwa Shitari Mutabaruka, hari ikintu ushaka kugira ngo mvuge, ngisubiyemo inshuro ngira ngo ya 3. Harimo abantu bagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi, bagira umwako, ntibamenyekana ngo byibuze bihane cyangwa bagirwe, kuko iyo umuntu yakoze icyaha akagira amahirwe yo kukihana arabohoka mu bwonko, kuko bibaye nko kukara bagahinduka mushya, aba yahindutse mushya. Harimo rero abantu bagiza umwako wo kutamenyekana, bakomeza bikoreye icyo cyaha kuri bo, bananirwa no kuba bagisabira imbabazi, wenda barimuka niba icyaha yaragikoreye Nyamasheke akaba yibera wenda nka Nyagatare, uwo muntu igihe cyose y'amaraso aracyamukurikirana. Si icyo kintu bicyumva neza. Ibyo nabyo mu Kinyarwanda ngo amaraso y'umuntu arasama. Yes, hakabamo n'abantu bakoze ibyo byaha by'indengakamere, ariko barababarirwa ariko batihaniye muri bo. Kuko nujya kureba mu bakora ibyo bintu uzasanga hari ahantu bahuriye n'ibyaha cyangwa barigeze no kugerageza gukora ibyo bintu. None se ibyo ni ibintu ubundi ni Nyanza ntibavuze ngo nibwo yarafunguwe. Ngaho nyumvira.
nta nubwo ari we wenyine n'ahandi nuko dushaka kugenda muri detail twazijyamo turazifite mu makuru menshi. Icyo nicyo ntekereza ngo yarafunguwe yari yarakatiwe wenda na gacaca se yaragize gutya ugasanga ibintu biracyari mu mutwe. Ibyo nabyo tubitekerezeho. Ikindi abanyarwanda hari ikintu tugomba guhindura mu myumvire yacu. Twumve yuko niba utumvikanye n'umuntu ari byiza yuko mushaka uburyo mukemura ibibazo byanyu, mwatandukana mwakora iki kurusha kuba mwakurana kugeza ku rwego rwo kuvuzanya ubuzima. Sibyo, ntabwo ari byiza. Icyo nicyo cya mbere. Ubwo ni mu miryango. Ibyo bibazo byose bishingiye mu miryango byo kwicana ugira ngo bishigeze. Hari n'ikindi kintu kuko ndashaka kumbwira nujya gukora ijanisha rinini uzasanga atari umuntu wadutse ngo ahure n'umuntu amukubita ifuni cyangwa ngo amukubite umwasi. Uzasanga ari umugore wakubise umugabo, ari umugabo wajyanze umugore, ari ibibazo nk'ibyo ngibyo. Hari n'ikindi kintu gikomeye ubu ngubu kiri kugaragara, ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge riri kuzamuka cyane. Twumvaga ko hashyizweho ingamba zikakaye zo kubikumira n'ibyaha bikaze ku mipaka, bivuga ko babikumira cyane. Ariko iyo urebye ibiyobyabwenge bikoreshwa cyane cyane muri Kigali, ariko burya bakunda gukoresha nk'ibihe cyane urumogi, urwo sinzi naho ruca, kandi mu by'ukuri ugiye kureba kandi Kigali ntibaruhinga, ntabwo baruhinga. Ni ukuvuga ngo byaza bikunze rurasirikira mugo iyo ngo nimbi cyane ngo ituma umuntu hajye ubundi mugo ni ibyatsi nayo. Mugo bavuga yuko ari ibintu ngira ngo niba babikora mu bideshe bya kokayine n'ibindi nk'ibyo. Si yo heroine se? Iyo kokayine nayo irakoreshwa muri Kigali cyane cyane mu rubyiruko. N'ubundi abenshi ni urubyiruko n'abantu bashaje cyane. Umutabaruka nawe urenderanye. Uzasimbukira Nyamirambo hariya birebire. Abantu bashaje cyane ariko urenderanye. Ntabwo ari ukwenderanye. Usanga barimo kubishyira muri bwa bukopu butoya bw'icyayi, bakabeshya ngo barimo kunywa ngo teveri, ngo abandi bakabeshya ngo barimo kunywa tangawizi, kandi barimo kunywa ibiyobyabwenge. Ibyo ngibyo wenda ntawamenya, ariko abantu ikibazo cyo mu rubyiruko cyane cyane. Ariko nanone Nyamirambo buriya ni habu. Nyamirambo burya ni wo mujyi, ntacyo waburirayo. njyewe ibintu nkubwiye n'abo bantu b'insoresore arafata agakopo kangana urwara akakirirwaho ngo ni agatasi agasukamo utuntu duke kugira ngo azatumaremo, bikaba ari ibibazo. ajya kuturangiza atasinze, none baba basinze iki kandi ari icyayi bari kunywa? ari icyayi wenda gisindisha. Icyo cyayi gisindisha ibyo ni ibiyobyabwenge, kandi yagera epfo agakora amabara. Ntekereza yuko ibiyobyabwenge byo mu rubyiruko ni byinshi cyane, ariko reka turebe impamvu nyirizina ishobora kuba ibitera. Kuko kugira ngo ukemure ikibazo mbere na mbere ugomba kubanza kumenya ikigitera. Iyo umaze kumenya umuzi w'ikibazo byaza bikunze wabonye igisubizo. Ntekereza yuko ndacyaguha andi mashusho, ni isura ndi kukwereka yindi tubona nayo ndi ku biyobyabwenge, ariko umaze kwereka niyo. Okay. Muri iyi minsi abantu bakiri bato, iyo tuvuga bato ni amagenerasiyo, abantu mbese badashaje, bari mu myaka hagati ya 20 hafi na za 40 gutyo, abo bose njye mbita ko ari bato. Turi bato, reka tubifate gutyo. nawe uri muto, reka tubifate gutyo, ndaza kubwira impamvu. Okay, usaba bebe. Abo bantu barimo kwitabira kunywa inzoga z'amarikeri cyane, amarikeri, ariko nayo uburyo bwayo akozwemo utapfa kumenya wakozwe ati. Uyu munsi niyo mpamvu tubona kesi z'impyiko zigiye kwica abantu, kandi urebye abo bantu bose ugiye ukoze ubushakashatsi ukaza uti izi mpyiko mu benshi bazirwaye ni abantu banywa rikeri, kandi izi rikeri nyinshi zose ni pirate. Ngiye kuburyo ni pirate. Ariko mwibaza abantu bareba ibintu bya counterfeit, rimwe na rimwe mbona standards body yinjira nk'ahantu ikaza igafata samples ikazitwara ukabona iragiye, ariko nibagerageza bashyira imbaraga mu bantu bacuruza rikeri pe cyane cyane zo mu ducupa. Ikindi cya kabiri je nagira inama abantu, nibura wemere uhendwe ariko ugura ibintu uzi ko byujuje ubuziranenge, kuko amagara arahenda kurusha ibindi byose. Hari ibintu njyewe nta muntu mbarenda kwicira isoko kuko ntawe mbanavuze izina, ariko ibi ntabwo umuntu yabura kubivuga. Hari ibya rikeri bisigaye biza biri mu bicupa bibyibushye, ni byinshi. Kuva wenda abantu bapfa kuvuga ngo biva mu Buhinde, biva hehe, biba bigura make.
akenshi ababinywa ubona ko asoma agahita amera nk'urushyeshyu rumeze. reka da babigura make urucupa rugura nka 5 ukabona somya atabirinduka reka kwenderanya iyo cupa rya rikeri rigura 5 ni nawe tubitekereza ni rikeri rigura 5000 y'urucupa rungana gutya ibisi biba bisa na shokora akamira ukabona umuntu abaye nk'usheshuru. biriya bintu rero ntekereza ko bafata icyayi cya mukaru bagashyiramo alcool iyi ngiyi hariya mwita denatire yego iyi ngiyi imisatsi yo muri salo bagashyiramo ibyo twita babyita fragrance harya hari kubize murabizi mu zo bita esters n'ibindi bagashyiramo rimwe bagashyiramo ibindi bifu dukara none ibituma bihindura ibara bagashyiramo ya mpumuro n'inzoga bashaka kwigana. yego noneho n'ubundi icyo impamvu is blended ntuza whisky n'ibindi barazibrandinga ko bashyiramo ibyo bavanga bagashyiramo noneho icyo twakwita impumuro flavors bakavuga bati flavors barazigurisha ariko ubwoko iyo bibumbura shokora se arashobora kuvuga ati hano shyizemo shokora ariko ubwoko bwa alcohol yashyizemo n'ubu kuko nicyo kintu kibanze gituma ihinduka inzoga kuko urambwiza ukuri ufite inzoga ya litiro imwe ukayigurisha 5,000 rimwe ariko tuzatembere kubura nkwerekere do abantu babigotomera nk'abari kunywa icyayi noneho ariko se basi wazadukora iyo nkuru ukajya ahandi akavuga yizana umuntu yanayizana ariko byaba byiza cyane cyangwa uze gutanga ibitekerezo abantu babikoreho kuko abantu bacu bagiye kumarwa n'impyiko zirabamara kandi zirabamara. noneho rero iyo amaze kwisuka muri urwo rucupa ibyo akora byose ni ibintu bitajyanye n'ibitekerezo bya kimuntu. alright ashaka kugaruka ku biyobyabwenge nibyo bigiye ariko n'ubundi nibyo mvuge cyane cyane mu urubyiruko nirwo navuga yuko aricyo gicumbi cy'igihugu kuko igihugu kitafite urubyiruko mu by'ukuri kiba cyagendesha kuyo kiba cyarangira ese ntabwo ubona bya bita population jeune na population vieille. bavandimwe icyo nshaka kugira ngo mbabwire uyu munsi wa none hari ibintu bibiri impamvu nyirizo urubyiruko rujya muri ibi bintu ni iyihe. harimo ababijyamo kubera urwiganwa kuvuga ngo kanaka yabikoze ntacyo yabaye kandi ugiye kubaza muri aba bana bato bose ngira ngo n'uyu nguyu turi imbere umubajije yakwiye ko aziranye muri bagenzi be harimo ikigero kimwe cy'abantu banywa ibiyobyabwenge cyane cyane ibyo ngibyo bya transizuwazo ibyitwa ngo ni ntuza ibyo bya mugo none bageze n'ahantu banywa ibyo bita ngo ni kapsi baha abarwayi bo mu mutwe bakaruma kugira ngo amakara agabanuke. ugasanga umuntu w'umusore muzima arimo aratinkonda. ongera n'ikindi k'amabanga tuyamene niba bazi ko bihishe. hari amaresitora ateka ukura ko nta buzuyemo kenshi of course cyane cyane umuceri umeze ukuntu bashyiramo urumogi hayo rwose babishatse banabigenzura arahari mu bugari bagashyiramo ugasanga abantu babize icyuya ngo ubugari bwo kwantuza nibwo buryoha kuri muranywa urumogi barabifata bagashyiramo da ibyo umuceri wo benshi barya umuceri uri mu rumogi ni mwinshi cyane simvuze amaresitora ariko ubwo polisi zakora ubushakashatsi na RIB usanga ari nk'ahantu abantu bahinduye ngo ni rice house nta hitwa ko nzi ariko baravuga bati aha ni inzu y'umuceri n'urumogi murimo kurya ibyo ngibyo rero noneho tuveyo aho ngaho harimo urwiganwa abana ibi bintu biri contagious biranduzanya ni ukuvuga ngo umwana umwe atangiye kunywa ibiyobyabwenge yanduza abandi agacomeka muri aba ngaba yego harimo ababireba kuri interineti urumva urugero utaruzi hari ibiyobyabwenge abana ngo basigaye bikorera iyo miti sindi buyivuge kugira ngo ubundi ni imiti ivangwa muri siro y'abana bakayifata bakavangamo koka bagakora ikiyobyabwenge cyitwa krokodili ingona ndashaka ariko mwumve uruhongo ndimo kunywa ingona birangira gute cyica systeme nervous system yose igapfa ku buryo bigera ahantu umubiri ukazajya ushishuka ukagenda niyo mpamvu cyita krokodili niyo mpamvu tubona abandi bashiba bujya akavuvuka se absolutely n'uruhu rukaba rwava hagasagarana amagufwa gusa ariko kuki babifata kandi babona n'abandi byagiriye nabi ndakuye ko ari ibintu byanduzanya batangira kwifata buhoro bumva ko lifestyle abandi bate kugira ngo twemezanye abandi batangira ngo tuzatumira rumwe mu rubyiruko ariko hari igihe natwe ababyeyi tubigira muri mu tuba abana bacu bapfa njye gwa ingero ebyiri
urabona ko byigeze gukurwaho ko umubyeyi yatuma umwana inzoga ku kabari Mutabaruka ariko byaragarutse. Umva iki Mutabaruka mbabare ibyo ni ibintu toto cyane niba ukigeranya inzoga ukazijyana n'ibyo bintu niba ugeranya inzoga na krokodile kugira iyo sinyizi niba ugeranya inzoga na mugo ukagira inzoga n'urumogi ibyo ntabwo umva ngira aho ushaka kujya neza. Izo nzoga urazimutumye aramwe unamusomejeho none uratinyutse kuko izi za mugo n'urwo rumogi abantu babitumurira no mu ngo zabo ugatumura urumogi umwana wawe yicaye hariya arimo kureba filime wowe urimo uratumura urumogi akureba ejo narutumura uzamubwira ute ko ari rubi. reka mbwira ijambo rimwe iyo wageze ku bwenge bw'urumogi uba wamaze kurwemera ko ari ikintu kizima sibyo ni ukuvuga ngo n'umwana we ntabwo warumubuza ahubwo warumuraga aho mugabo wajya ni ukuvuga ngo gabanya amagambo ni ukuvuga ngo amagambo se reka tubivuge bw'umuntu buba bwakoze iki buba bwacuramye ariko ikindi cya kabiri kigarukiyeho nanone ndashaka ngira inama urubyiruko sibyo wenda itegeko ryamvanye mu rubyiruko nakawe nishimira kuba nkirimo ariko icyo mbabwira bagiye inshuti zanjye z'urubyiruko kuko urubyiruko kuba jene ni mu mutwe sibyo bavandimwe ntabwo ibiyobyabwenge bishobora kuguha amahoro ibi mugenda mu kanwa ngo urumva ngo hari agashomeri ngo ndimo ndi mahoro neza uri mahoro neza se ko ibiyobyabwenge bihenze kubigura uzabyishyura amafaranga ngenzi karitsiye imwe abana babo bose barwaye mu mutwe ubu ngubu kubera iki umva se andi matsinda yateye hari amatsinda asigaye bicara nko mu modoka nziza bakajyamo imodoka nziza pe kuko bazi ko iragira itera ibitara ifite wenda n'amafime ni nziza pe ikazenguruka umujyi banywa urumogi kandi noneho igitsina gore cyo noneho mu kunywa urumogi cyo kimeze nabi cyane gifite ibendera utagira ngo bari kumwe n'abagabo bagenzi babo b'abadamu bicaye mu modoka umwe atwaye aba bakobwa bose beza ubona badwanya utumodoka twiza twa dekapo bariya barabura ikintu cy'urumogi nibo bafite ibendera ry'abagabo hari n'igihe imodoka igucaho ukagira ngo irahiye wowe umuzacunga ziriya modoka zigendagenda nimugoroba nta gahunda ukabona irazamutse irongera iramanutse zigenda gake burya baba bari gushyiraho bahererekanya bamara kuraga imodoka igafatiraho n'iyindi ubona igenda ikubita utumoto ijugunya iriya igonga abantu tuvuyeyo reka tumukira badutumye ngibyo ubwo baze kuduha ibitekerezo batubwire kuri ibi byaha bigenda bizamuka. icyo nababwira cyo ni uko mu by'ukuri dukwiriye kumva yuko tugomba kugira uruhare mu bana bacu kuko ndabyemera ushobora no kuvana icyumweru utaragira n'amatsiko ukura mu cyumba cy'umwana wawe ibyo ndashaka kubyumva utaragira n'amatsiko uyu mwana yaba yiberamo mu bindi by'umenya ari ibiki bababwiye vuga n'abaye maze baraba batazi abana babo biga n'amazina yabo atazi amazina yabo ntukakandi gatware kandi arakahe kandi arake ibyo nibyo hanyuma reka nibutsa abantu yuko uyu munsi twawuhariye abantu batarigeze bakandagira ku kibuga na rimwe ariko bifuza yuko baza ku kibuga ngiye nkunda kuvuga nti burya ni byiza nigeze kubwira abantu nti niba ushaka kugira ngo Imana uyikurikize umutima wawe banza utange ituro kuko burya umutima wawe ujya aho washyize ubutunzi bwawe urabyumva neza ariko icyo ushaka kugira ngo ngire abantu nanone ndashaka ndeba abo bantu ubu Gasogi mu kazi gakomeye cyane ko kurukirita abafana bakomeye umuntu wese uyu munsi n'impamvu nabihariye umuntu wese uzi yuko yumva ibintu by'umupira akabyumvira kure atarakandagira ku kibuga na rimwe uyu munsi ni uwanyu waho uri hose utwumva kanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 00 55 37 akadirishya ushyiremo ikintu ku munsi uzumva ko Gasogi yakinnye byaza bikunze nutayikurikira uzayisengera ibintu byumva ni nabyo ushaka no kugira ngo ndebe n'abantu eske birashoboka gute ko abantu twavana muri izo stress harimo n'abana bashobora kuba binywera ibyo bitabi kubera batagira n'ahantu ho kujya kuruhukira harimo n'abantu bicwa na stress kubera kutagira aho abandi bari ubugira ngo ugiye ukabona abantu barimo baratera agapira watekereza ubugoryi bwo kuba ngo ngiye gukubita umugore cyagiye gukuramo umugabo amenye waba wishimye wagenda ubwonko bwawe bwaruhutse ni niyo mpamvu burya habaho ibintu byitwa recreation facilities leta ifata kugira ngo abantu bagende baruhukira aho hantu nk'ahari iwacu harimo harubakwa aho abantu bazajya bagenda kuruhukira kubera stress leta ibibizi niyo mpamvu iyi mikino ibaho kugira ngo abantu baruhuke mu mutwe urundi ndashaka mwebwe abantu mutajya mugera ku kibuga mwahaswe na stress ubu ni wo muti wonyine wo gukira ndashaka mbazane muri Gasogi ubundi murebe ukuntu ibyishimo mu bigire intego uzongere gutongana n'umugore usabatongana n'umugore ufana Gasogi gute se hanyuma ari ikintu niteguye kukubazaho
si rimwe si kabiri si gatatu si ijana si igihumbi twavuze ku nteko nyarwanda y'ururimi n'umuco yakunze kujya yivuga kandi atari kupfa iki nacyo inteko nyarwanda y'ururimi n'umuco. hari ahantu nasomye bavuga ko itegeko ryatowe ko itakiriho iseswa iseswa, ariko ntabwo yavuye ahubwo habayeho guhuza ibigo bitandukanye, kuko hari ntekereza yuko inteko nyarwanda y'umuco n'ururimi, inzu ndangamurage y'u Rwanda, hakaba n'iki harya n'indi kigo ntazi cyari cyo numvise, hari ibyo tutamenya, ibyo byose guhurizwa hamwe kugira ngo bisigasire umuco n'ururimi n'amateka, kuko kuko byinshi byagunganiraga mu nshingano cyangwa se ugasanga basa nkaho batazi n'inshingano zabo, kuko uko biri kose ibyo bigo byose ngira ngo bibarizwa muri minisiteri y'umuco. Nta minisiteri y'umuco ntabwo ibaho. Minisiteri ngira ngo inkuru yanditse baragira bati inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite kuri wa 28 Nyakanga 2020 wari ku munsi w'ejo yemeje ishingiro ry'umushinga w'itegeko nimero 01/2010 ryo kwa 29 z'ukwezi kwa mbere 2010 rikuraho itegeko rishyiraho inteko nyarwanda y'ururimi n'umuco. Itegeko rishyiraho rivuyeho nyine. Minisitiri w'abakozi n'umurimo Rwangindo Fanfan yavuze ko inama y'abaminisitiri yateranye tariki 29 Nyakanga 2019 yemeje ko ikigo cy'ingoro ndangamurage z'igihugu, inteko nyarwanda y'ururimi n'umuco n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ishyinguranyandiko na serivisi z'inkoranyabitabo bihuzwa bigakora ikigo kimwe. Yasobanuye ko ibi byakorwa mu rwego rwo kubungabunga, kurengera no guteza imbere umurage w'igihugu, ururimi rw'ikinyarwanda, umuco n'indangagaciro zawo nk'umusingi w'ubumwe n'agaciro k'abanyarwanda. Avuga kandi ko ibi bigo bitanu bifite inshingano zisa kuko ururimi, umuco n'amateka bifitanye isano. Uvuga ibyo bigo bitanu byose byakoraga kandi bikora ikintu kimwe, ariko cyane cyane inteko nyarwanda. Ikibazo inteko nyarwanda y'umuco n'ururimi ubwo ntabwo byakaba ikibazo, ariko biragaragara yuko inshingano zayo mbere na mbere ibyo ikora bitari bisobanutse. Kuko icya mbere ngenda kumva inteko nyarwanda y'umuco n'ururimi rimwe rero kumva ngo bari mu bahanzi, ubundi bakajya mu bucurajambo, niyo kumva bavuga ko ba miss, ubundi bakajya mu bamisi, no kuvuga ngo wayoberwaga neza icyo barimo umuntu nabo yisobanukirwa. Ariko bagerageje kugira utuntu bakora udukiza, ntibavuga wenda umusista, bavuga mushiki, bavuga musaza, biriya se nibo bikora harya. Ibyo ngibyo baragerageje. Ikindi hari ngira ngo bagerageje gukora inkoranya, sinzi niba yarasohotse inkoranya y'Ikinyarwanda. Yes, birase gusubiramo yari isanzweho, ntacyo ngo barabigerageje, reka barabyandika. Harya cy'Ikinyarwanda cyayobeye abantu nibo bakizanye, bazanye Ikinyarwanda n'imyandikire y'Ikinyarwanda mishya, nubwo itavuzwe n'uwari minisitire icyo gihe, ariko ntibyaruje ko iriya myanzuro iriho. None se ahubwo reka nkubwire niba yabiye kuvuga ngo wenda ukavuga uti wenda gakenke, urumva ikuma, bari mu bantu, noneho niba ari biriya bintu bazanye, bari mu bantu bazanye ibintu bikanga kujya mu bikorwa. Hari ibintu byinshi bakoze, bigaragaje n'abari barigaragaje. Ibyo tubireke hanyuma, ariko beta tubireke utabara kurenderanya. Hanyuma hari ikindi kintu bakoze mudashobora kumenya, bajyanye abantu mu mahugurwa yo kwiga uburyo bahimba amagambo, inziramugozi. Urumva hari n'amagambo ubwayo wumva ugasanga akakaye, kuvuga ngo inziramugozi agene wireless, ngo telefone da inziramugozi, telefone ngendanwa. Mugabo ati ngiye kugura inziramugozi hano mu mujyi. Urumva barakoze, ariko ikibazo ngewe nabagiriyeho nabwo ikintu ahubwo bashyize imbaraga cyane nabyo ndabishimira. Nakunze kubabona ku bitangazamakuru basobanura indirimbo z'abantu bajya kunonosora lyrics cyangwa se amagambo azigize, kubajya gusobanura indirimbo nibo bazanditse, mu rwego rwo kugira ngo baproteje sosiyete, kubera hari igihe izo ndirimbo ziba zirimo amagambo apfobya cyangwa se atesha agaciro umuco cyangwa se ashobora kwangiza umuryango nyarwanda. Ariko reka nkubwire tujye tuvugisha ukuri, iki kigo gisheshwe kuko kirasheshwe, niba bakwiye itegeko rigishyiraho bivuga ku gisesa. N'impamvu batahise baritorera buriya mu nteko ejo habayemo agashya.
ubwo bapropozaga ibijyanye no gusesa ibigo bimwe na bimwe nk'ibi abadepite barasekaga cyane tukabumva bari guseka cyane bitewe n'uko minisitiri aravuga ati ahubwo muhite munaritorera baramusetse cyane bavuga ati ntabwo dutora ibintu bitanyuze muri komisiyo ariko icyo yashakaga nuko aba yaramaze gusobanura ishingiro ry'ibyo avuga bivuze ko bagombye kuba barese batora bati ibi bivuyeho ariko iyi nteko y'ururimi n'umuco iri mu bantu bahombeje leta uti gute ibi byose uvuze bakoze byaba ikinyarwanda gishya bahimbye byaba ayo magambo bagiye mu mahugurwa si Musanze bari barira i Musanze yes n'ibindi byinshi byapfuye gusa ariko banahuguye n'abahanzi amafaranga banahuguye n'abahanzi bashyiraho ni buriya bajyaga banafasha urumva abo bahanzi gushyira itorero ry'abahanzi itorero se ko byabaga byakorewe mu itorero na Rucagu ntubyibuka ariko babigiraga mu ruhare ntabwo ari bo pe daraho nibereye ese urakivuga ikivugo cy'impanuro cyaracomenya cyajyanye na Rucagu ya ubwo rero ntawe uri umunyeshuri muto wowe urakizi ngo twari kumwe kivuge tumihigo komeza twumva urakomerejeho nawe n'izina ry'Imana ntabwo ari icyo ngicyo kigarukira ndi umutoza w'umurage wa Gihanga aho umurinzi w'ibyagezweho ariko hari ibintu bidatenguha aba ku ruhembe ndimo kwibaza ikintu naho tuhibaza aho Rucagu aviriyemo kubera nyine ridibwa ko ari zabukuru itorero riracyafite imbaraga nk'uko ryari rimeze ngiye buriya ngiye kubwira ikintu kimwe itorero ubwiza ukuri pe ijambo rimwe itorero ntago bisobanuye Rucagu itorero ni institution sibyo Rucagu ari umuyobozi kimwe nuko Bamporiki ari umuyobozi kimwe nuko nanjye najya kuyobora itorero sibyo nta kibazo bw'ingereza icyangombwa ni umurongo ushyiraho itorero ry'igihugu ibyo rero rwose itorero riracyari itorero ahubwo ni ukubera covid ubu ngubu hakaba nta bajya mu itorero ngo wenda mu itangazamakuru tuvuga none se bivuga ko kumenya ko ririho bisaba ko abantu baba bagiye mu itorero nta bundi buryo bwabo hari bwo kugira ngo abantu bakomeze babwirwe nuko baba bagiye mu itorero gusa nawe ibyo uvuga byiza umuhungu ubu kuko uri intore yatojwe muri iryo torero ukaba umutoza w'intore ubu ngubu ikigaragara cyo ni uko nawe uri guhagarara iryo torero ibyo bintu uvuze ntabwo ari byo ntabwo ari byo kuri wowe ariko kuri njye nibyo hanyuma none se mbere y'uko ujyayo ntabwo wavugaga naravugaga ariko hari ibyo ntarinzi ubu koko mbwiza ukuri ibintu uvuga hano kandi nzagusubizayo mwese ni muri bihano kuko njye nakoze ikibazo ntabwo ukinsubije mbere y'uko Rucagu ava muri iriya torero n'ubu ngubu uko rimeze uko nguko twirengagize gato covid nose ko mumaze ikibazo kimwe riracyafite imbaraga itorero ntabwo ari Rucagu ibyo ndashaka kubyumva ibyo ngibyo hituna ntabwo se bavuze ko ari Rucagu kuba yaragiye Bamporiki yagiye itorero vibura guteze abantu bakomeje gutozwa nta cyahindutse ahubwo hakaba n'ikindi wenda ngiye ikintu mvuga hari afande umwe wariyo mu itorero harya ntibamuzamuye ubundi we ni umugaba mukuru w'ingabo zirwana mu kirere yego afande Bayingana uriya harimo yes ku ruhande rumwe kuvayo kwa afande Bayingana nabyo hari icyo byakoze uriya yari ashoboye cyane ko ngiye mbikubwiye bose pe mbona n'umwanya wo kumusuhuza ariko reka niba wemera ko umuntu umwe ashobora kuva mu rwego runaka rugahita bigaragara ko yahavuye kuki utemera ko na Rucagu ko ntabwo ari bugaruke Rucagu imyaka ntibimwemerera icyo nakundaga Rucagu ngiki burya Rucagu ameze nk'umisiyoneri Rucagu ashobora kuvuga ururimi bitewe n'uwarubwira arisanisha yego kuko ni ukuvuga ngo icyo gihe ndibuka umunsi twagombaga gupasinga na graduation ntibyaba ukuntu Rucagu yaje gusaba imbabazi azi koroshya ubuzima hari uburyo yoroshya ubuzima icyo ngicyo Imana yamuhaye iyo mpano arayifite ariko bitavuze yuko imikorere y'itorero yego hashobora kuba hari individuals buri umuntu agira impano ye mutabaruka uyu munsi wa none twese turavuga ariko hari igihe umuntu uvuga tuvuga wenda n'ibintu bimwe dusoma ariko ibyo usomye umuntu bikamufasha bitewe n'uburyo impano iri muri wowe yo kubitransmitting sibyo akabyumva neza kurusha ibyasomwe n'undi muntu sibyo
nabyo birashoboka kuko uzareba nk'abanyamakuru bose basoma script zimwe ariko hari uwumva ati ngiye nkunda Jean Baptiste uretse nikundira Kayirija uretse nkunda Bote Mushasi undi ati nikundira Bienvenue Domtus urabyumva neza bitewe na style ye n'ikima ibyo rero nabyo burya ni ikintu gikomeye cyane turi nko mu muziki tubyita slang twese dushobora gucuranga amakora amwe ariko avuga kandi mukaririmba kimwe avuga kandi akacuranga ibintu byiza cyane kubera iki iby'Imana yagushyize hano muri izi fingertips nibyo bitandukanye n'ibyundi ni code yawe kuri wowe ibyo rero ntitubitindeho ariko itorero rizakomeza kubitorera buriya rero impamvu ndi kubivuga ndimo no gushakisha n'ibindi bigo byakwiye kuba biseswa umva nubumbura akanwa kawe ushobora kukuvuma uvuze ngo itorero bize wamvuma gute uramutse uvuze mu mutabaro uramutse utinyutse ukabanza ukavuga itorero nakuvuma pe none se ko hari minisiteri ifite umuco mu nakuvuma mu nshingano hari minisiteri ziriya minisiteri zose zirahari umva ukinisha ntuzakinisha itorero ibyo bintu udatuma nkuvuma ariko se wamvuma w'iki twe tuba twarasizwe Imana yaraduhaye umugisha ibintu utekereza bitekereza ariko itorero rishyire ku ruhande wongeye no kwicisha mu kanwa ariko njye ku bwanjye ni uko mbyumva kandi twavuga ko abantu batanga ibitekerezo byabo bose atanga igitekerezo uko acyumva njye numva ku bwanjye itorero kiriya kigo cyitwa itorero rwa rwego rukwiye kuvaho ahubwo minisiteri ifite umuco mu nshingano ikabifata mu biganza kuko ahantu hari minisitiri hatandukanye n'ahantu hari umuyobozi wundi hari n'inzoga nanone igezweho yindi yitwa bigize ifite izina bataza kundega ngo amazina ya leta utamamaza inzoga yawe cyangwa yawe ariko kwigura 7 nayo kandi mu iguriro rikomeye ngo gusa uruvoto irangura nka 3 mbone yo gusuhuza urubambingwe Mutoni Mutoni ni urubambingwe hanyuma mubwira yuko gahunda n'uyu munsi ni umuntu uduha amatike y'ikipe kutoza iki urabizi ko Gasogi niyo kipe yonyine mu Rwanda yashoboraga kuba yatega indege igiye gukina Rusizi ibyo nabyo abantu bazabyandika yatsindwa igatanga imodoka ariko yakashacacakasha niba hari urugendo rubi nabonye muri ubundi isomo rya mbere nigiye mu mupira nagiye Butare ni Rusizi iyo bintu ya mbere byambabaje Butarezeho ko bari bakwibye ariko uzi ko ufite ikigenge Butare barakwibye uzi ko ufite ikigenge ukemera gute Jesse rero nakajemo ubwo niba muri kuvuga ngo barakwibye Butare barakwibye twese tubibona Rusizi umuzamara gutanga ku mugaragaro hose abire Rusizi we hari ibitekerezo by'abantu hagati aho ngaho ibyo Mutabaruka yavuze ni ibitekerezo bye ku giti cye uya ni ibyanjye da niwe wavuze sinimurika igitekerezo ariko ashaka kuvuga ku itorero nka muvumo iyo tugira umwanya mbakubwiye n'ibindi bigo byose mbona byagenda na za minisiteri zimwe na zimwe mbona no gusoza umuvandimwe witwa Sakindi we nawe ni wa Mukura niwe perezida mukuru ngubu niwe babonyemo imbaraga ariko uzi ko Jerome ndamwemera cyane ziriya ni imbaraga zikomeye cyane Jerome yaranyigishije hakundi wamuriye bakaba n'urubambingwe ariko ubundi Jerome mbona afitemo amaraso y'urubambingwe si ubundi waba utari urubambingwe ukajya kuyobora Mukuru ntabwo bibaho Jerome afite amaraso y'urubambingwe icyo nabonye kuko urubambingwe nirwo rugomba kumufasha kuzahura Mukuru nigere ngukana ndabona undi uvuga ati mwaramutse neza mwabagabo mwe icyo koze murasetsa umva n'undi muntu ushaka ko tugira urubambingwe perezida wa Musanze ntuza mwe twari twicanye kuri match tumugira urubambingwe nawe ariko bizanamubera perezida wa Musanze rero biragoye nubwo ari perezida wa Musanze ariko kugira ngo ahagarariye Rayon Sport muri Musanze twamukuramo ibyo ari abaperezida babiri bahagarariye Rayon Sport mu makipe yabo uriya nande n'uwa Muhanga wa Muhanga we nanjye ndabizi ni ukuvuga ngo ni ambasaderi wa Rayon muri Muhanga niyo mpamvu se badahirahira ngo bakubitereye mbonewe no kumusuhuza okay ngo akavuga ati mwaramutse kuri tunini bagomba kuba kutwumva neza urabona umuntu uri i Paris mu gihugu cy'Ubufaransa ati mwaramutse erega ubundi iyi nteko kuva yajyaho nawe se ni gute wakwitwa ko urengera ururimi rw'ikinyarwanda n'umuco ariko we mu itegeko ukaza ufite izina ry'irivamahanga ngo rarake nabyo ni ibindi nabyo ni ikindi kibazo baravuga ngo yakwitwa gute se wayita gute ubu koko ikinyarwanda kirakenye ku buryo cyari cyabuze izina mu itegeko ryakwitwa kiriya kigo n'impine zaryo
ariko hari abaporopoje ko cyakwitwa inuma, ariko akenshi impine z'ikinyarwanda zikunze kuba zivuga ibindi. inuma, inuma yihese, inteko nyarwanda y'umuco n'ururimi. mu bigo bigomba guseswa bazarebe no mu bigo bifatiye kuri Mineduc ni byinshi. Example HEC, RP, REB, IPRC, atari ko bahere kuri HEC. Nose ubwo HEC wayisesa gute? Kankwereka ukuntu bayisesa. Minisiteri ifite ministre full, ifite state minister. Urumva ubundi yagiye aba state babiri, ariko ifite state minister, ariko muretse gato ikagira PS, ikagira badesh. Ibi bigo nka za HEC na zaki bazishyira mu nshingano za state. Ariko hari ikibazo nshaka kujya mbabaza, usibye ibyo dukora si ibyo tuvumbuye, n'andi niko bimeze. Ariko by'ahandi wabwira ahantu batagira higher education council. Iby'ahandi ni iby'ahandi. Ndakubaza, wambwira ahantu hataba higher education council. Ubudasa bwacu se ni iki? Tugomba kugira ubudasa, ntitugomba ngo ahandi none se n'izahandi zikora nabi nk'iyacu. Ahubwo uvuga ati izivugururwa, ariko nibwo ikibona umuyobozi yabonye umuyobozi Rose Dr. ni mu mureka banze abishyire ku murongo. Urabizi ko atajya agira ibintu bya gutya na gutya bya parapara tumurebe ariko se ariko ntacyo kabyihora ibyo ngiye kuvuga mbigaruka. Uyu ngaravuga ati kuki saa 2 z'ijoro mutakivuga musigaye mutubihiriza. Ni ikiganiro kizagarukamo kubera hari amavuga turi mu gukora, ariko natekereza ko guhera mu cyumweru gitaha byagarutse. Bati KNC ndabemera cyane kubw'ubuvugizi mudukorera. Uyu ngo yavuga ati mwaramutse, none ko muvuga nta rikeri igura 5,000 ubwo za ngufu zikorerwa mu Rwanda. Tureke kuvuga amazina y'abantu ko kandi iyo tuvuze litiro imwe ya rikeri kuri 5,000 yakiza ko ari ibintu birangwa kandi iri imported. Iyo uvuze ivuye hanze iyi ngiyi ikorerwa mu Rwanda ko igiciro cyo kigomba kuba kiri munsi. Ariko iyi ngiyi noneho iri imported ni hafi litiro imwe kuri 5,000 yamaze no gusora umusoro byose. Ubwo iyo ngiyi igura ngahe? Ubwe niba ari inzoga uri kumwe unaba ati buriya mwibuke umugani ugira ngo agahugu katagira umuco karacika. Nubwo nabonye siko yabyanditse ko nibiriya none se murabona tugana niba bamwe mu babyeyi ribo biyahuye mu biyobyabwenge amayoga za mugoko kayenda urumogi. Ubwo murumva abo babyara bizagenda gute? Urubyiruko rubabona urumva rubasaruraho iki? Uburayi urugo mu bubandi tinyamara birakomeye. Uwitwa Jafi aravuga ati byaba byiza buri wese amenye ibyo anywa, mubareke bamwe baba babiguze. Urumva baba babiguze mu yabo, kandi amata aguranwa itabi bitewe n'icyo umutima ushaka, hanyuma bagakambakamba mu mihanda yabo. Bavuga ati ngo bahita bakambakamba mu mihanda yabo ko bagenda bakambakamba. Uyu aravuga ngo KNC uzadushyireho uburyo twafasha ikipe twikundira urumva kuba ari hanze y'igihugu. Ni uburyo bworoshye cyane. Ushobora gukoresha momo, ukoresha za world niba ari limited cyangwa se limit, mbona no gusuhuza urubambingwe ruri iriyo rukoza akazi gakomeye cyane. Umuvandimwe Joseph muri Sioko Maikali akoza akazi gakomeye cyane ariko wabonye ko yageze no ku rubuga rwa Réseau Intégré. C'est vrai? Oui, uraza kubona Joseph Maikali ariho kabisa. Akavuga ati bonjour KNC ndabemera cyane, ati kabisa ati igikombe turacyiteguye cyane, nibagire badufungurire ubundi twigaragaze amakipe atwumve. Ati nkumbuye intsinzi ya Gasogi tubyinira muri bare mu biziriko Kagugu. C'est vrai. Niho hari intsinzi yo twakubise amakipe. Undi ati ndabakurikiye Kasuzere Demutus turi kumwe. Demutus bavuga ati baramutse KNC na Mutabaruka ati turabakurikiye cyane. Banavuga ati ibigo byinshi bikwiye kuvaho ngaho ngo bagitifu bakarere n'abandi. Gitifu bakarere se bayavara ntabwo yavaho. Wewe burya niyo se umutekinisiye. Icyo ntekeza ngiye ba vice mayor bavaho. Bare bavaho byose. Ariko zikwigisha no guhindura ibihekane n'amasako mu gihugu udakoresheje umwarimu n'umwe ngo consulter sans consulter umwarimu. Twarumye kabisa nitwe Jide ndi umwarimu.
undi ati ikibazo ni uko ibyo binyobwa bigiye kutumarira abantu akenshi inzego zimwe na zimwe ziba zizi aho bicururizwa. Birabaje kubona umuntu w'imyaka 18 umubona ukagira ngo afite 45 kubera ko ibiyobyabwenge byamubase bikamugira umusaza udutama tukabyimba. Ariko urubyiruko rwinshi ruraducitse pe, ibiyobyabwenge birarudutwaye. Uzarebe ku mugoroba ahantu hari ibibanza byimuwemo abantu bitarubakwamo uzabona ibikorerwamo. Iyo nteko n'ubundi yari igiye kutwangiriza ururimi harya Kaki i Kigali Kacyi ngo harya Kigali dusome kwa kundi Kigali ka niba ari kake ariko untaruka nawe nibyo ndakora ko babizanye se rega bira byari imyandikire imivugire muzavuga ko mwavugaga ko no wanditse icyuma se izavamo wandike ikuma niba icyo kinyarwanda cyabo nawe kifite ishingiro ngo ndatere kuko igihugu kirushaho gutera imbere niko n'abakora ibyaha barushaho kwiyongera cyane cyane mu bujura bw'ikoranabuhanga. Okay, undi ati ese kuki leta idafata ingamba kuri bariya bakobwa birirwa kuri za social media biyambika ubusa banywa n'ibyo biyobyabwenge ko babirebera kandi rwose biba bigaragarira buri wese ko ari byo biri kubakoresha. Ariko kutujya kuri social media zabo akaba akorera ku bitaro by'i Kanombe. Okay, urwo akavuga ati mu by'ukuri Mutabaruka sinemeranya nawe kuvuga ngo itorero rihogwa rigomba kongerwa imbaraga rikongerwa n'abastaff rigahugura abantu bose kugira ngo turwanye ibyo byose muvuga birimo ibiyobyabwenge n'ibindi ritabayeho abantu bakwangirika. Urugero itorero niryo ryonyine ryatumye Saidi Braza nibura atora agahenge ibiyobyabwenge bikabaza bikamagabanukamo n'ubwo yabisubiyemo. Nigeze ijambo mfata ku muntu undi ati uyu ni umugitifu wo muri Gitega umugitifu wo muri Gitega agira ati ni inzara kubera covid abajura babaye benshi imikorere yarapfuye abakozi bahagaritswe ku kazi ibyo byose bituma ibyaha byongera kongera ko inzego zikora abakoze ibyaha bagafatwa bakagaruka vuba urumva ati ibyo bituma ibyaha byiyongera ati ndanabasuhuje. Okay, ahangaha niho dushoreje rero mukomeze mugire ibihe byiza tubakangura kuza kureba ikiganiro tubarara iki kiganiro cyane mugoroba cyo gusasa inzobe uyu munsi muraza kumenya byinshi cyane mugenzi wacu Muzehe Mikwege yatubwiye ngo izijya guhona zihera mu ruhongore. ugasobanura iki yavuga nyine ati yavuga kuri ngi twavuga by'iyobyabwenge ko bihera mu muryango abantu gasaba barasaze ubwo n'abana bakomoka bakabigiraho gusara. Bibyo rero ngo mugire ibihe byiza.